imurenge.com. Gihasigaye iminsi ibiri kugira ngo abanyeshuri bari mu mwaka wa gatandatu bakore ikizamini cy'ibanze aricyo bita mu rurimi rw'Igifaransa dissertation juris pratique français oral na français écrit ndetse n'amakuru de masse mu matechnique. Ikizamini cyashyitse hano Minembwe kuri uyu munsi wa kazi rimwe iminsi 49 mu kwezi kwa kane mu mwaka turimo, igihe kisazi neza mu gitondo giciye ku ndege ya Monisco. Negre inspecteur wazanye ikizamini Bwana Binindwa Joseph ambwira ko muri Congo yose bazakora ikizamini na gatatu ku munsi umwe mu kwezi kwa gatanu mu mwaka turimo, kuzageza n'ipasho ku minsi na mu kwezi kwa gatanu mu mwaka turimo. Nanone kubijanye n'uburezi uyu munsi wa kabiri mu nzira zose hano mu Madegu hagati, ikigaragara cyane ni abanyeshuri baje kwizihiza umunsi mukuru w'abarimu muri Congo. Nanone twegereye umwe mu bayobozi b'amashuri Bwana Rushemeza Felix Sebatware atubwira kuko kuri uyu munsi haza kuba hasomwa mu butumwa bw'amahoro ndetse ko hateganyijwe imaci cyangwa se urukino ruza guhuza ishuri rya Jafi riyobowe na Mujambere Alexi ndetse na Rise ishuri ribarizwa mu itorero rya Witsems Park ku Runundu riyobowe na Felix Sebatware. Kuri uyu munsi rero niko hateganyijwe ibintu bikomeye hano Minembwe. Bavandimwe bakunzi b'Imurenge TV, reka dukomeze rero tubifuriza ibihe byiza ndetse ko dukomeze tubakurikirana na zino nkuru tubabwira uko bimeze. Byiringe Faustin, Imurenge Hages News mu Minembwe. Imurenge.com.